Ngaha turaje nyagasani twitabira ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda. Ije kudukiza kuri uyu wa mbere w'icyumweru cya 28 mu byumweru bisanzwe, tariki 14 Ukwakira 2024. Ngaha amasomo ajya kuduhuza n'Imana. Isomo rya mwe roho mu kifembe cy'Abanyagalati, umutwe wa 4 umurongo 22 kugeza ku 24, 26 kugeza ku 27, n'umurongo wa 30 ndetse n'umutwe wa 5 umurongo wa 1. Bavandimwe, koko rero biranditswe ko Aburahamu yagize abahungu babiri, umwe yavutse ku muja, undi ku mugore utigeze ubusha. Ariko umuja yavutse ku bwa kamere mubiri, naho umugore utari umuja avuka ku bw'isezerano. Ibyo ni incamarenga. Abo bagore bashushanyaga amasezerano ko ari abiri, rimwe ryo ku musozi wa Sinayi rikabyarira ubuja ni Hagara, naho Yeruzalemu yo mu ijuru irigenga niyo umubyeyi wacu. Koko rero byanditswe ngo ishime mugore w'ingumba, wowe utigeze ubyara, rangura maze uvuze impundu, wowe utamenye uwabare bw'igise, kuko abana b'intabwa baruta ubwinshi abubana n'umugabo. Bityo rero bavandimwe, ntituri abana b'ubuja, turi abana b'umugore wigenga. Kristo yaratubohoye kugira ngo tugire ubwo bwigenge. Nimwemarare rero, mwirinde ko umutwaro w'ubucakara wakongera kubagonda ijosi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 113. Izina ry'Uhoraho nirisingizwe ubu ngubu n'iteka ryose. Bayoboke b'Uhoraho nimuhanike ibisingizo, maze musingize izina ry'Uhoraho. Izina ry'Uhoraho nirisingizwe ubu ngubu n'iteka ryose. Kuva igihe izuba rirashe kugeza ubwo rirenga, nihasingize izina ry'Uhoraho. Uhoraho asumba kure amahanga yose, n'ikuzo rye rigasumba ijuru. Ninde wamera nk'Uhoraho Imana yacu, maze akunama areba ijuru n'isi hasi ye? Ahagurutsa indushyi mu mukungugu, akavana umutindi mu cyavu. Izina ry'Uhoraho nirisingizwe ubu ngubu n'iteka ryose. Nyagasani Yesu n'abandi namwe, amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka, umutwa 11 umurongo 29 kugeza ku 32. Muri icyo gihe abantu bamaze guterana ari benshi, Yesu arababwira ati, abiy'ingoma n'abantu babi barashaka ikimenyetso, nyamara nta kindi kimenyetso bazahabwa atari cya Yonasi. Kuko Yonasi yabereye Abanyaninivi ikimenyetso, ni nako umwana w'umuntu azakibera abiy'ingoma. Ku munsi w'urubanza umwamikazi w'igihugu cy'epfo azahagurukira abiy'ingoma maze abatsinde, kuko yaturutse iyo gihera aje kumva ubuhanga bwa Salomoni, kandi hano hari uruta Salomoni. Kuri uwo munsi w'urubanza Abanyaninivi nabo bazahagurukira abiy'ingoma maze babatsinde, kuko bumvise inyigisho za Yonasi maze bakisubiraho, kandi hano hari uruta Yonasi. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Kandi hano hari uruta Yonasi. Bayoboke b'Imana, nimugira amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Buri munsi wumva ijambo ry'Imana, buri munsi ucengerwa n'ijambo ry'Imana, buri munsi ijambo ry'Imana rikuyobore. Bityo ijambo ry'Imana bijya gufashije uwo munsi, uryandike, ukomeze ugende urivuga, umenye icyo Nyagasani yifuza kukubwira iwawe, ugashoboye gufungura buri munsi. Komeza noneho ufungure n'umutima wawe, maze Nyagasani yinjire ari gukomanga iwawe n'iwanjye, ati nkingurira. Nukingura Nyagasani, uribuze kugira uko hinduka, uribuze kugira ibyo uhindura mu buzima bwawe, maze ubeho neza nyine. Ubuzima muri Kristo no guhinduka. Umuhanga Heraclite ni wavuze ati, to cool to change. Ibintu byose birahinduka, ibintu birahinduka. Hari undi wongeraho akantu kagira kati, mubyeyi ni kabako kantu ariko ukihanganire, ati to change sauf les imbéciles, ngo ibintu byose bishobora guhinduka usibye imbecile. Imbecile nyine ni umuntu udafite mu mutwe neza, ni umuntu nirinze kuvuga ubwenge butari gukora neza.
naho rero niwumva ijambo ry'Imana ntubwe uwo muntu tumaze kuvuga hejuru ahubwo nawe wumve ko ushobora guhinduka ngo ubuzima muri Roho Mutagatifu nuko nyine wumvira ijwi rya Roho Mutagatifu ukuva ari kukujyana ahari guhuha akujyana nawe ukajya aho ngaho nguko uko nawe nanjye tutagomba kuguma ahantu hamwe babyita low dynamism kugenda gukora guhinduka muri aka kanya nyagasani yadutegura amasomo adufasha guhinduka ngiye ijambo tujye kuzirikanaho mu gifaransa la conversion iryo jambo ubundi ryongera kwerekeza kundi ijambo ry'ikigereki metanoia ikavuga ngo guhinduka no guhindura icyerekezo ruri kujyamo niba ruri kujya ibumoso ugahita ujya iburyo ako kanya niba ruri kujya hasi ugahita uzamuka ujya hejuru kubera iki hari ikintu cyatumye uhinduka icyo ni iki uyu munsi rero nawe ndagusaba kugira ngo uko guhinduka kwawe ntikube gusa kwanyirarureshwa ntube ari uguhindura icyerekezo gusa ahubwo icyerekezo kiganisha ahantu heza ntube ari uguhinduka kubera ko wabikubwiye ahubwo hindura umutima hindura ibitekerezo hindura uburyo wabagaho nabi ubeho neza kuko ni cyiza ashaka ko akugezaho n'umunsi uburyo bwo guhinduka guhindura ibitekerezo guhindura ubuzima bubi ujya mu bwiza isomo rya mbere tumaze kwakira twavanye mu ibara kwa mutatifani cy'abanyagalati arifuza ko twahinduka Imana yifuza ko twahinduka bityo tukava mu bucakara la liberté iyo bavuze ijambo liberté ntabwo ngo ari libertinage kwigenga kuba ikigenge ikigomeke ahubwo na liberté ubwigenge ubwigenge se choisir le bien ngo no guhitamo icyiza kandi ukanagikora nicyo bita ubwigenge nawe rero iyo ushaka guhinduka to be free kuba wigenga no kudakurikiza gusa amategeko ya karande nkuko Paul atangiye kubitubwira ko amategeko akenshi ashobora no kudukurira umuvumo ahubwo gukurikiza iki ukwemera kwakwemera ko tugeza ku butungane ngo kwigenga iyo umuntu yigenga rero umuntu yigenga wese nuri gukora neza niba uri gukora neza umenye ko nyine uri kwigenga naho ubundi icyaha gikomeza kugumisha mu isezerano rya kera kandi Paul twigisha kugana mu isezerano rishya tukakira Yerusalemu nshya tukakira Yesu isezerano rishya ni Yesu Kristo nge nivanjili no musi rifuza gutuganisha ku isezerano rishya ko Yesu yahageze ingoma y'Imana atashye iwacu gusa twebwe ingoma y'Imana hari igihe twibwira ko izaza ikubita ihondagura kuko abisirayeli benshi bari babyiteze ingoma y'Imana izaza idutsindira abanzi bacu umumesiya naza azadutsindira abanzi bacu ariko uno munsi Yesu arifuza gutubwira ati ndahari ariko ntimwamenye izi ngero ebyiri aduhaye mu byanditswe bitagatifu aduha urugero rw'umwami kaza aturutse iyo gihara akaza gusura Salomoni akaza kubona ubuhanga buri muri Salomoni Yesu twifuza gutubwira ati ubwo buhanga Salomoni ntabwo andusha ni njye uhibereye ni njye muhanga w'ukuri kuko nibyo umuhanga w'ukuri ni Yesu jambo y'Imana yagize umuntu urundi rugero rwa kabiri ni Yonasi Yonasi abereye abanyaniniva ikimenyetso cyo kwisubiraho kandi hano hari uruta Yonasi Yesu arifuza gutubwira atuwambaye ikirezi ntamenya ko kera mwebwe turi kumwe ariko ntimumenye wongere urebe nawe niba Yesu umuzi ese akubera ikimenyetso cy'ubuzima wabona Yesu ukabaho ugahinduka kongere twibutse tugaruke cyane kuri Yonasi uzi ko Yonasi yahinduye abanyaninivi ariko batubwira ko atahindutse nkaswe noneho Yesu arahari we araduhindura akatuyobora ahantu heza Yesu nkana w'Imana Yonasi bishoboke ko yabaye nka cya cyapa kirangira abantu aho bagomba kunyura nanjye kuvuga heza ariko cyo kigasigara gishinze ivumbi rikino bagura umwanda imvura n'ibindi byose cyo kigasigara gishinze abandi bigendeye nanjye nawe nonge ndebe amahirwe njya nitesha ese wasanga nshobora nanjye kugwa mutego guhindura abandi ariko njye simpinduke wasanga ushobora kujya mutego kugirira abandi neza ariko njye sinigire neza navugaga guhindura ibitekerezo guhinduka ku mubiri guhinduka kuri roho maze nanjye koko nyerekera nyagasani ikimenyetso cya Nasi wamaze gatatu mu nda y'ifi Imana ikaboneraho kugira ngo imuhindurire ubuzima bityo
akajya mu ngi wa Ninivi bakaza guhinduka bitwerekeza kuri Yesu wamaze gatatu mumva urupfu n'izuka bya Yesu bigahindura ubuzima bwacu bigatuma tubaho tubeshigaho na Kristo. Ni ngombwa rero icyaha kituma dupfa nuko twazukana na Kristo tukagira ubugingo. Iyo bavuze ijambo guhinduka ni nko kuzuka, wari uri mu cyaha, wari uri mu rupfu, none uribambuye, uribatuye, uribohoye, ngombwa kwigenge, uri gukora neza. Kuzuka ni ugukora neza. Ntitugategereze ko tuzabanza kugira mumva kugira ngo habe habaho izuka, ahubwo ubuzima bwa buri munsi ni ukuzuka. Ubuzima bwa buri munsi ni uguhinduka. Ubuzima bwa buri munsi ni ukubyuka. Ubuzima bwa buri munsi ni ukwerekeza mu ijuru. Guhinduka nyabyo ni ukurangamira ijuru. Ngiye ikimenyetso cy'umukiro, ikimenyetso cyo guhinduka bingana ikimenyetso cy'umukiro. Ikizakubwira ko ingoma y'Imana yaje, kizakubwira ko Yesu muri kumwe, ni ubwo buzima bwo guhinduka. Umuntu wese uri kumwe na Yesu arahinduka. Uhinduka bitewe n'iki? N'ijambo Yesu akubwiye, n'uburyo Yesu agukebuye, n'uburyo Yesu akomeje kugenda kuyobora ubuzima bwawe. Niba Yesu atari mu buzima bwawe, ntabwo ushobora guhinduka. Umutima wawe uranagiye. Ushobora guhinduka by'inyuma, ariko imbere ukiri ibiti bibisi. Imbere ntacyo urahindura. None mubyeyi, byaba bikumara iki kuvuga ngo nahindutse, nakarabye, nakeye, ugahinduka gusa ku myambaro, nanjye kuvuga by'inyuma gusa, ariko imbere mu mutima utarahinduka. Bishatse kuvuga ushobora kugira ubuzima bwiza inyuma, ariko imbere hari urupfu utarazuka. Ikimenyetso cy'umukiro. Nawe kimwe n'ijambo Yesu atanye, ari ingoma ngo n'abantu babi wasanga urimo nanjye ndimo. Kubera iki? Kwa kudahinduka, kwa kanga kuva kwizima. Ubu wowe nanjye turatumiwe kugira ngo duhinduke tube beza. Iki ijambo ry'Imana rishaka kutubwira buri munsi, ryamarira iki guhinduka by'inyuma ariko imbere nkomeje guhindana. Ku munsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umugabo n'umugore ngo barabanye, ngo bari batunze ibintu byinshi cyane, ibintu bya mirenge. Igihe kimwe kiza kugera bya bindi nyakirongo ntarara bushyitsi, baza gushwana. Bamaze gushwana bendayo no gutemana. Igihe kiza kugera nanone gabi niko Nyagasani atiburira za mpuhwe za Nyagasani, bongera kwiyunga. Nuko afata icyemezo cy'uko ibyo bakekanaga byo gucana inyuma ko ntawe uzabisubira. Iyo ikibazo cyari kiri mu rugo rwabo, umwe agakeka undi ko amuca inyuma. Bafata icyemezo cy'uko nta rukiko ruzongera kurangwa mu rugo rwabo, ndetse banabyandika banabisinyira ko ntawe uzongera gutesha mugenzi we umutwe amuca inyuma amukeka, kuko bose nyine bagiye guhinduka bitewe n'uko nyine bamaze kumva inkuru nziza. No ku rugo rwabo rurasubirana rugenda neza. Igihe cyaje kugera bya bindi ko Nyagasani nyine ari uturebera akaturebera igikwiye, umugabo wo mu rugo aza kubona akazi azajya gukorera kure. No kwa mugabo ajya gufata urugendo, arongera aratekereza atari ku bundi wasanga urwishe yanka rukirimo, wasanga uyu mugore n'ubundi nazava mu rugo nkawumva ko yanciye inyuma. Nuko ngo agufatira telefone aravuga ati, uyu mugore ngiye kumushinganisha, ngiye kumucungisha abantu kugira ngo byibuze menye ko byaba bindi byamushizemo. Nuko afata akandiko muri telefone, ubutumwa bugufi yandikira umukozi witwa Cecile, amwandikira aya magambo ati, yewe uzahambere ujye uncungira Cecile. Cecile ubwo yari umugore we, kuko cya Petero kiyakiza muri uru rugo kikaba cyanca inyuma. Uzakomeze kuncungira, n'ingaruka nzaguhemba. Ubwo muri ako kanya ari kohereza bwa butumwa bugufi ya mesaje, umuriro uri muri telefone uhita urashira. Ubwo nyine arayohereza akomeza urugendo. Nuko ageze muri misiyo aho kurega kazi, icyo yihutiye gukora, yihutiye gushyira telefone mu muriro kugira ngo arebe niba bwa butumwa bugufi yohereje Cecile bwagiye wa mukozi we. Nuko muri ako kanya agifungura telefone yumvikana umuriro umaze kujyamo, ahitira ku yindi mesaje bamwohereje ati, ihute vuba na bwangu garuka inyuma, Petero ageze mu rugo rwawe, Petero ari mu rugo rwawe. Nuko wa mugabo akazi ntiyongeye kugakora, ako kanya ahita yongera gutega vuba na bwangu, yihutira kujya mu rugo kugira ngo ajye kureba icyo cya Petero, ubundi bishoboke ko aza kugitema.
ageze mu rugo rwe nta kindi yabajije abaza umugore Selina ati cya Petero kiri mu rugo cya Petero kiri he uko yakomeje kuvuza induru yitwaje ubuhiri aza gukubita cya Petero ati cya Petero kiri Petero uri he uri kumpemukira uri kunca inyuma nuko ngo umugore waramubwira ati reba kuri telefone yawe wa mugabo yibuka kujya muri cya gikapu yarashyemo telefone arebamo telefone bishoboka ko yumvaga nkaho umugore amurangiye aho Petero ari nuko wa mugabo aratungurwa bikomeye cyane burya ya message yari yanditse mbere yuko agenda umuriro umushanye muri telefone aho kujya ku mukozi bita Cecile yagiye ku mugore we witwa Selina aba ari uyakira nuko rero nta kindi wa mugore yihutiye gukora usije guhita avuga ati Petero Petero arahari ari mu rugo rwa ubwe n'umurebe wa mugabo arebye kuri telefone neza neza agira ikimanyo cy'imisaa 25 nuko bishoboka ko akomeye gushakisha Petero yewe kugeza na n'ubu ntaramubona Petero hora muci inyuma Petero uhora agenda mu rugo rwe na n'ubu ntaramubona abayoboke b'Imana Yesu Kristo akuzwe ari uyu mugabo ari uyu mugore uri kubeshya ninde uri kwibeshya ninde ari uyu mugabo ari uyu mugore mu rugo rwabo ninde munyamafoto urimo ninde mweru urimo muri aba bombi ninde wahindutse ukurikije uko mbere bari basinye amasezerano ko nawe uzojya gucunda inyuma nta n'uzojya gukeka undi ninde muri aba wahindutse njye bimwe ababyeyi mwe dusha kwandika inyandiko twahindutse yewe tugahaga amasakramentu tugakora imenyetso by'inyuma bigaragara ko twabaye abantu beza ariko se n'imbere biracyariyo wasanga rw'ikekwe rwuzuye imbere mu mitima yacu ikizamini cyoroshye ngubu hareba mutima wa gahareba yasanga mu iki wasanga mu bana arebye mu mutima wa gahakubita imbonyi y'ijisho wasanga atakwiruka gusa wasanga atahunga gusa wasanga ashobora guhita yiyahura kigera nabi kubera ko nyine umuntu babana asanze yaramwishe mu mutima asanze yarahindanye mu mutima nuko rero ikaza kurangira nyine yihebye neza neza kandi waramubeshya gutira inshuti uri umuntu mwiza akagutaka kandi mbere ari kugutuka uzi ko umuntu ashaka kugutaka inyuma ariko mbere ari kugutuka kandi byaba ugezeho uhinduka yamvuga y'amahanga wagize ati niba isengesho ryawe ritaguhindura wowe hindura uburyo ukora mu isengesho amen igihe cyose twagiye gusenga ujye uvuga uti harya iri sengesho riraza kumpindura imbuto z'isengesho no guhinduka no guhindura umutima guhindura ibitekerezo bibi ugana ku byiza wongere rewe niba uko rwawe rwarahindutse cyangwa rwarahindanye wongere rewe niba ubuzima bwawe bwarahindutse cyangwa bwarahindanye maze nawe wongere uzuke umunsi ntugundiriza umutima wawe ahubwo wumve ijwi ry'Uhoraho rigufasha guhinduka no guhindura imigambi mwinshi ufite ugahinduka kuko uri kumwe n'Imana uri kumwe na Yesu aho Yesu ari barahinduka aho Yesu yageze bava mu matiku bakava mu rwikekwe bakagendera mu nzira nziza bakareka imigambi mibisha nuko rero buri wese agakomeza kwizera undi icyanyuma njye gusorezaho ni ijambo muhanga avuze ati umva ni haba umubano mubi ari mu rugo ari mu rwupu bamo hakaza kubonekamo urubuntu uzakore ku buryo uruhare rwa rubi rwa rubimo urukuramo nuko nankwifurije amahirwe ukuramo rwa ruhare mu mubano mubi wawufitanye n'abandi maze ugende neza mu nzira z'Imana uhinduke werekeze inzira igana ijuru kwa Yesu Kristo jambo y'Imana wigize umuntu mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen padiri masumbuko na bisilasi wa diyosezi ya Cyagogo.